Bite Benjamin, ni byiza cyane. Ugiye he se? Ngiye mu mujyi wa Gisenyi, ngiye kumutarirayo. Kuzindutsira? Gukora ni kare. Uhaha uronge. None se murangira hari igitaramo, ko nzi ko ukunda ibitaramo? Ngaho kindangire se ndibaho naje ajya kureba igitaramo ndagikumbuye. Umva rero, tariki ya 9 z'ukwezi kwa 5 umwaka w'2026, umwaka turimo, hazaba igitaramo cy'imbaturamugabo gikomeye cyane. Kizabera hehe? Kizabera hariya ku ituro rya Gasiza SD Church mu ntara y'ivugabutumwa ya Mudende. Nagira ngo riherereye hehe iryo torero? Mu murenge wa Busasamana, Hamwe na kiliziya gatolika hepfo gatoya. None se ko hari inshuti zanjye zaturuka Mahoko na Musanze zazanyura hehe? Uri mu modoka ukavuga ngo mumpagarike ku kabari, ku kabari, ku byapa by'akabari. None aho ngaho ufashe moto utanga hagati y'1000 na 2000, ntabwo byarenga aho ngaho kugeza aho ngaho ku rusengero. Urakoze cyane. Ubwo inshuti zanyu ndazibwira zizaze zirebe icyo gitaramo gikomeye cyane. Ninde uzagikoresha? Umuhanzi Bizimana Jean Paul yasanyukanyuka, afatanyije n'abaririmbyi bazi kuririmba cyane, batojwe cyane, bafite amajwi meza cyane. Umuhanzi yasanyuka nsanzwe mwumva cyane, nkazi kuririmba cyane hamwe n'abaririmbyi. Uzaze wiyumvire icyo gitaramo kizakirimo ubutumwa bwiza cyane. Nzaza rwose. None se kizatangira ryari? Kizatangira saa 8 kugeza saa 11:30. Okay. Uwazaza mu gitondo se? Nawe nta kibazo rwose, kuva saa 1:30 bitangiye rwose, ubutumwa butangiye, ibibwiriza biryoshye cyane n'indirimbo zitandukanye, bizaba bitangiye rwose saa 1:30, uzaze wiyumvire ubutumwa bwiza. Okay, nzaza. Dore igitaramo, dore igitaramo, yeyeye! Iki gitaramo kizaba tariki ya 9 y'ukwezi kwa 5 ku isabato ya 2 uyu mwaka turimo wa 2026. Iki gitaramo kizakorwa n'umuhanzi Bizimana Jean Paul Yasanyukanyo hamwe n'abaririmbyi bamufasha bazi kuririmba, amajwi akagenda neza, ubutumwa bukumvikana neza. Iki gitaramo rero kizatangira isaa 8 kugeza isaa 11:30. Ese washakira ngo azaze adasasanga atazabura aho yicara, cyangwa azagomba kuza mu gitondo? Bizatangira saa 1:30. Muntu rero ukunda ibitaramo, uzaze yumvira ubutumwa bwiza kuri tariki ya 9 y'ukwezi kwa 5 umwaka turimo w'2026. Igitaramo kizabera ku itorero rya Gasiza mu ntara y'ivugabutumwa ya Mudende, hariya mu murenge wa Busasamana. Abazaturuka Kigali, Musanze, Rubavu, Mahoko, mwese muzaza muhagarare kabari kugera ku rusengero ni ugutereza 2000 cyangwa hagati y'1000 n'2000. Muntu uzacikwa n'igitaramo uzaba uhombye rwose rwose pe. Ndakurahetse nawe uzareka abandi benshi, muzaze muri benshi mu gitaramo cya Yasanyukanyo Bizimana Jean Paul, umuhanzi wo ku ituro rya Mirinda ariko usengera ahangaha ku ituro rya Gasiza. Mwese murarahitswe. Amena. Muntu w'Imana, umvira Imana yawe. Muntu w'Imana, umvira Imana yawe. Kuko kutumvira Uwiteka bizana imivumo, naho kumvira Uwiteka bikazana imigisha. Muntu w'Imana, umvira Imana yawe. Muntu w'Imana, umvira Imana yawe. Kuko kutumvira Uwiteka bizana imivumo, naho kumvira Uwiteka. Uwiteka bikazana imigisha.